turagushimiye Imana yo mu ijuru yo mu gihugu cyo mu ijuru, wadusigiye amahoro mu mitima kandi dusaba kuyatwara mu bantu bose. Nuko rero kubwira ijambo dukomeje kumva kuri uyu murongo wa YouTube, turarisengeye ngo amaraso ya Yesu azagende abe ikimenyetso cy'ubudahangarwa mu bantu bawe. Misi bibi nk'ibi Satani abadayimoni bari gukora ku mugaragaro, itorero si ryo rikwiye kubihomberamo, ahubwo imbaraga z'ijambo rikwiye kugira agaciro. Ijuru rikunguka abakizwa, ijuru rikunguka Mwami Imana yacu abantu bemeye gukurikira Kristo. Bityo ku munsi itorero zaba rizamutse, buri umuntu wese ntasigare arira nk'aho tatumvishe nk'aho atamenye. Komeza udufashe mw'iri jambo tugiye kumva n'ubundi, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Bene data bavandimwe, n'ubundi twifuje kubaganiriza kw'iri jambo ry'Imana bane mu gitabo cy'umuhanuzi Nehemiya. Ni ibice 6, umurongo wa 3 haragira hati: nanjye mbatumaho intumwa ndababwira nti ndakora umurimo ukomeye, sinashobora kumanuka, nta mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange. Twongere dusomera mu gitabo cy'umuhanuzi Nehemiya kuri ibyo bice 6 ku murongo wa 9. Bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatendebuka umurimo ntukorwe, ariko Mana yanjye unkomereza amaboko, mwakira ijambo ry'Imana. Imana iri mu ruhande rwacu, turatinyuka tugahamya. Turimo dusengera uyu mwanya Imana duhaye ngo dukomeze twamamaza Yesu wacu. Twahishuriwe ibintu 6 biranga umuntu usobanutse imbere y'Imana. Ntiwakorera Imana udasobanutse. Nehemiya uyu nguyu wasabye ngo Mana unkomereze amaboko, yarasobanutse, kuko n'umwe mu bagabo bafashe icyemezo cyiza cyo kujya kubaka inzu y'Imana Yerusalemu. Yari habaye amatongo, hari harahiye. Ayo ni amateka maremare, ariko ikigaragara inzu y'Imana yari yabaye igitutsi, habaye amatongo. Uburyo bwo kuhatambira no kuhakorera imirimo y'Imana ibyari bigishoboka. Nehemiya agira ishyaka, Nehemiya agira imbaraga, agira ubwenge. Aravuga ati ni kuki amaboko y'abana b'abantu yakomeza kubaka ibitabashwa, bakubaka amazu yo kubamo, ariko inzu y'Imana yacu ikaba umusaka. Haricara umunsi umwe aravuga ati rero ndahagurutse. Ibintu 6 biranga umuntu usobanutse imbere y'Imana. Icya mbere nuko agira ishyaka ku murimo w'Imana. Ndabifuriza bene data kugira ishyaka ku murimo w'Imana. Ndabifuriza gufata umwanzuro mwiza nk'uwa Nehemiya, kubera ko buriya kubaka mu isi, ariko tugasenya aho turi kujya, tugasenya mu ijuru, ndababwiye ngo twazabihomberamo. Bisoza n'ubundi umuntu ahangayitse arira. Biragatsindwa kubaka mu isi, tugasenya iyo turi kujya iwacu mu ijuru. Nehemiya nicyo yatekereje, agira ishyaka, aravuga ngo ngiye gukora imirimo ituma iwacu mu ijuru hakomeza kugira indangagaciro haranganywe, kugira ubusobanuro bufatika, kuko ibikorwa bihari. Aragenda ajya kubaka i Yerusalemu. Iyo usobanutse imbere y'Imana, icya mbere ugira ishyaka.
abari kunyumva mu iminsi, mwongere mugire ishyaka bene data. Ubute n'ubunebwe ntabwo ari umushinga mwiza twahoramo. Nta n'iterambere ryo mu mwuka ubute n'ubunebwe bigira. Nehemiya kiza kuba umunebwe, Yerusalemu ntari kuzongera kuzamura ibendera y'Imana. Abanyumva, nimugire ishyaka twongere tuzamura ibendera y'Imana yacu. Kandi iyo usobanutse imbere y'Imana, wirinda ikintu cyose cyakica umubano wawe n'Imana. Nehemiya ahangaho umubano we n'Imana wari umeze neza. Arahaguruka ajya gusana Yerusalemu. Ishyaka rero ndaribifurije, murigire nkuko Nehemiya yarigize, kuko ibiri gusenya umurimo w'Imana muri iyi minsi birahari ni byinshi. Turi kuvuga ubutumwa cyangwa tugasenga n'igihe insengero murabizi zirakinze, ariko nubwo zikinze iz'imitima ntabwo zikinze. Ubwo rero Imana ikomeze ihimbazwe, Imana ikomeze yamamare. Uburyo ubonyemo bwo gukorera Imana ukora ibyo gukiranuka. Icya kabiri kiranga umuntu usobanutse imbere y'Imana, ntabwo agira ubwoba. Daniel yakiza kugira ubwoba, ntabwo yari guhagararira Imana i Babuloni. Baramukangishije ati nta yindi Imana igomba gusenga uretse Dariyo. Arareba mu byo yigishijwe, abona kuramya umuntu no gusenga umuntu bitarimo. Ahavugira ijambo ryiza aravuga ngo ntabwo nziyandurisha ibyo kurya by'ibwami ngo nibagirwe imirimo y'Imana yanjye yankoreye. Ubwoba burashira. Ndetse Daniel we yongera urwego rw'amasengesho. Haleluya! Ntabwo amasengesho muri Daniel yakamye, ahubwo yarayongereye, akajya asenga 3 ku munsi kugeza ubwo abantu bamuhagurukiye. Ariko umunyamasengesho imbere y'Imana ntatsindwa n'ibibonetse byose. Imana muyongera icyubahiro. Niba uri umunyamasengesho imbere y'Imana, ntabwo uzatsindwa n'ibibonetse byose. Aho hantu Daniel ahagararira Imana kuko kutagira ubwoba. Bamujugunye mu rwobo rw'intare, nibwo Imana ihagaragaje uruhare rwayo, yishimira ko umubano w'Imana na Daniel usobanutse. Haleluya! Maze yohereza marayika afunga iminwa y'intare. Ntabwo zabashije kumurya, kubera ko Imana igomba kwigaragaza iyo tuyikorera neza mu kuri no mu mwuka nta buryarya. Muhumure, iki gihe Imana izahaguruka yihagaragaze. Mwebwe nimushira ubwoba. Yesu yatsinda isoko ryo kuturengera. Icya gatatu kiranga umuntu usobanutse imbere y'Imana, ntaca abandi intege. Nyabune witwara umwuka w'igisuzuguriro, witwara umwuka w'ubwoba, witwara umwuka w'amagambo, witwara umwuka w'ibyaha. Ugenda ujye mu bantu b'Imana ubaca intege. Ureke wo gusenga ntacyo bimaze, ureke gukorera Imana ntacyo bimaze. Uwo mwuka wo guca abantu intege, mu Bisiraheli habonetse abagabo 10 baravuga ngo tuvuye i Kanani tuvuye kuhatata. Ariko Mose we wibeshye ukajyana y'ubwoko, ngabanaki babarya bamanaki babamara babari bata, babaca intege babatera ubwoba. Benshi mu mitima ako kanya basubira inyuma kubera abantu badasobanutse babateye ubwoba. Ariko haboneka abantu babiri, Kalebu na Yosuwa, basobanutse. Baravuga ati Mose we, dushingiye ku mirimo y'Imana yacu yadukuye muri Egiputa, ikatwambutsa inyanja itukura, ikaduha amanu mu butayu, ikaduha amazi mu butayu, twaragendesheje ibirenge byacu n'amaguru, ntabwo twigeze tugwa ntitwabyimbye. Iyo maboko yakoze ibyo. Komeza tujyane i Kanani. Abanaki twababonye koko bateye ubwoba, ariko niba Uwiteka twishimira, tuzabarya nk'uko umuntu arya umutsima. Igihugu Imana yadusezeranyije tuzakigeramo. Ntabwo abaho bakomeye kurusha inyanja Imana yasatuyemo kabiri, umuhanda ukaboneka tukambuka. Haboneka abantu basobanutse badaca abandi intege. Niba usobanutse muri umuhamagaro muri urugendo, wica abandi intege muvandimwe. Babwire ngo Imana iracyakora, babwire ngo Imana iracyariho,
babwira ngo amaraso ya Yesu aracyafite umumaro. Haleluya. Babwira ko Imana yacu itegeze itererana itorero, niyo yavuze ngo mbahetse ku mugongo, imvi zizaburuye zinkibahetse. Ndifuza kuba mu bantu basobanutse, bameze nka Kalebu na Yosuwa bakomeje Mose bagakomeza Abisiraheli, bityo kandi isezerano ryo kugera i Kanani barigezemo, nubwo hari habonetse ababaca intege. Iki cyiciro cy'abantu baca abandi intege, ndagutegetse mu izina rya Yesu, kivemo. Kuko iyo uciye abandi intege, ntabwo Imana igukunda ntikwiyumvamo, kuko n'abari 10 baciye abandi intege nabo ntabwo Imana yabishimiye. Icya gatatu kiranga umuntu usobanutse imbere y'Imana, akundisha abandi umurimo w'Imana. Ndi umwe mu bagabo bahagurutse muri iki gihe cyo kugukundisha itorero ry'Imana. Riracyahari. Ntabwo amaraso ya Yesu azapfa ubusa. Ntabwo umusaraba yagwanye inshuro 3. Ntabwo icyemezo cyo kuducungura akava mu ijuru kaza mu isi akabambwa, agakubitwa, agatuka, agasuzugurwa, yagitesha agaciro. No mpamvu ngigukundisha gukunda. Niba uri umuririmbyi, kunda itkorari urimo. Niba uri umuhanuzi, kunda uwo murimo. Niba uri umupasiteri, kunda izo nshingano. Niba uri umudiyakoni, kunda uwo murimo. Nyabuneka turabingingira gukomeza gukunda umurimo w'Imana. Komeze mukunda itorero. Ariko ubundi mbabazi, ninde amasengesho yigeze abuza gukora? Munsubize. Ninde amasengesho yigeze abuza guhinga? Ninde amasengesho yigeze abuza gucuruza? Ninde amasengesho yigeze abuza kubaka? Ninde yabujije kwiga? Ntiyabeshyera. Masengesho ntabatera ubunebwe, ntabatera ubute. Hoya. Abantu badakundisha abandi amasengesho, abo ngabo n'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Ntabwo dukwiye kwita ku izo nyigisho zitwangisha umurimo w'Imana, zitwangisha amasengesho. Ngewe naragenze ndabona rwose ntawe nigeze mbona amasengesho abuza gukora. N'uyu munsi ndababwira ngo amasengesho ku isonga. Niba ushaka kubana n'Imana, guma mu masengesho. Niba ushaka kumva ijwi ry'Imana, kunda gusenga mwene data. Gusenga birakubahisha. Gusenga bituma utsinda abadayimoni. Gusenga bituma usangira n'ibikomangoma ukicarana nabyo. Gusenga biguha icyubahiro. Oh haleluya. Gusenga. Nabonye bitanga icyubahiro. Kandi reka nkore ukuntu bitanga icyubahiro. Yosefu yari umunyamasengesho nkatwe. Baramuhamagara ngo ajye gusobanura inzozi. Farawo yari yananiwe kuzisobanura. Abo mu gihugu cye bananiwe kuzisobanura. Abize babinaniwe. Abadepite babinaniwe. Abayobozi babinaniwe. Bahamagara umunyamasengesho Yosefu. Yaje mu mwuka w'Imana iramuhishurira. Haleluya. Imana imuhishurire. Atanga igitekerezo cyatumye Imana n'abantu bamukunda. Ubundi iyo ushaka ko abantu n'Imana bagukunda, ni ibintu bibiri ukora. Utanga ibitekerezo byiza. Yosefu aravuga ngo rero dore hagiye kubaho imyaka 7 y'inzara, habe n'imyaka 7 y'uburumbuke. Ndabinginze mu myaka 7 y'uburumbuke nimuhunike abanyegiputa mwe, nimuhinge muhunike ibizabatunga mu gihe cy'inzara. Cyo gitekerezo umwami acyumvishe. Aravuga ati umuntu uri mu mwuka w'Imana nk'uyu nguyu nta wundi ukwiye kuyobora uyu mushinga wo guhunikisha ibizatunga abantu mu gihe cy'inzara. Ni Yosefu. Igihugu cyose kiramutora kubwo kugira ibitekerezo byiza. Nugira ibitekerezo byiza, abantu bazakuyoboka, abantu bazagukunda. Dawidi kugira ngo abagore bamukunde, bamwamamaze, bavuga ngo yishe inzovu, Sawuli yishe 1000. Nuko yaramaze kugira umumaro. Iyo usenga ugira imbaraga zishobora gutuma ukora iby'ubutwari. Haleluya. Dawidi akora iby'ubutwari, yica Goliyati.
uyu Goliyati ni umwe mu bantu bari bajahaje abantu, barabarembeje batuka Imana, batuka abanyamasengesho. N'ubu pe ubigenzura neza, hari abantu bakujahaje, hari abantu batujahaje, ariko haleluya, amina, akunda gusenga. Ubundi Imana izatanga imbaraga kandi izatanga inkunga, ibikurwanya bishaka ubibure. Dawidi amaze gukuraho Goliyati, uwo mumaro agiriye igihugu, uwo mumaro agiriye itorero, uwo mumaro agiriye Abisiraheli, watumye abantu bose bamukunda. Iyo ushaka abantu bagukunda, utanga ibitekerezo byiza. Muze mu masengesho mutanga ibitekerezo byiza, muze mu itorero mutanga ibitekerezo byiza, za muri korali utanga ibitekerezo byiza muvandimwe, za mu kidiyakoni utanga ibitekerezo byiza, kandi ku murimo ugira umumaro, uba umunyamumaro. Haguruke nk'umuvunyi usobanura ibidasobanutse, Imana izagushyigikira. Uyu umuntu usobanutse ntuca abandi intege. Icya kane kiranga umuntu usobanutse imbere y'Imana, yirinda ikintu cyose cyatesha agaciro amaraso ya Yesu. Haleluya. Yosefu uyu nk'umunyamasengesho, umugore wa Potifari yamuteze ubusambanyi, arangije aramubwira ati, muka Potifari we, oya, Imana yampaye ibindi byose, ariko ntabwo yakumpaye. Ndagira ngo ubwire ngo gusambana nta mushinga urimo. Turabona abantu mwarahindukiriye umwuka w'ubusambanyi, mwawuyobotse nkaho muyoboka rwose iterambere rizaramba. Hoya, ni umwaka muri gutora, ni umwaka muri guhitamo. Yosefu nk'umuntu usobanutse yanga ikintu gitesha agaciro amaraso ya Yesu. Yusambana buri gutesha agaciro amaraso ya Yesu. Fata umwuka wa Yosefu, yari umunyamasengesho mwiza. Abwira mukapo, amubwira ati, imbaraga mfite, haleluya, ni umutamenwa, ntabwo natinye gukora nawe icyaha cy'ubusambanyi. Aramuhakanira. Yewe, niba ushaka ko amaraso ya Yesu akomeza kugira agaciro, abaza bagucuruzaho ingeso mbi n'ibyaha bahakanire, ubabwire ngo Yesu wancunguye, ntabwo nakemera kumukoza isoni. Cyo gihe Imana izagufasha gutabara. Bene Rekabu ndabakunda cyane, bazanye inzoga. Yeremiya arazizana ababwira ati, Imana iravuze ngo munywe inzoga. Ariko bene Rekabu bibuka isezerano rya ba sekuruza, aramubwira ati, yewe Yeremiya we, tuzi gukorana n'Imana koko, ariko genda uyibwire ko twebwe tutemera kunywa inzoga, kuko isezerano rya ba sogokuru ntabwo ritwemera rwose kunywa inzoga. Itorero ry'iki gihe ndagira ngo mbabwire ngo, niba mushaka ko tuzajya mu ijuru, ibyo ba sogokuru basize bubatse ntimubitesha agaciro. Abatubanjije muri uyu murimo barubatse, barubaka. Inzoga bayitesha agaciro, bavuga ngo ushukwa nazo ntagira ubwenge. Ingorane abitorero dufite, ntabwo turi gushaka kwita ku byo ba sogokuru basize bubatse. Umuntu uvumbutse vuba, umuntu uhamagawe vuba, nta nama nyinshi afite rwose. Mwite ku nama za ba sogokuru. Niba Imana yahamagaye mu gihe kigoye, itorero nta n'ikibanza ryari rifite, itorero nta mazu, nta nsengero zari zihari, itorero nta modoka zari zihari, nta mamoto zari zihari. Ba sogokuru basengaga basaba ngo Imana itange umugisha, Imana itange abana abanyabwenge mu itorero, Imana itange abanyacyubahiro mu itorero. Imana ikorana ba sogokuruza, ikorana ba sogokuru. Ibi turimo ni imbuto, ni umushinga ba sogokuru babayemo neza. None wowe uvutse vuba urashaka kuwusenya, utesha agaciro. Ntabwo Imana izagushyigikira nuzana ibintu by'inzoga mu bantu b'Imana, ntizagushyigikira. Nuzana inyigisho z'ubusambanyi, ntabwo Imana izagushyigikira. Nuzana inyigisho zo kwiyandarika abantu bambara ubusa, ntabwo Imana izagushyigikira. Nuzana ibintu by'amacakubiri, ntabwo Imana izagushyigikira. Ndagira ngo abanyumva muhaguruke dukorere Imana
twirinde ikintu cyose cyatesha agaciro amaraso ya Yesu, kuko ibyo bikorwa n'abantu badasobanutse. Yusobanutse uburi nka Yozefu, yusobanutse uburi nka bene Rekabu, yusobanutse uburi nka Danieli wavuze ngo ntabwo nzeruje ibyo kurya by'ibwami. Cya gatanu kiranga umuntu usobanutse imbere y'Imana, akunda Imana, akunda n'itorero ryayo, kandi akarikundisha n'abandi. Aterwa ishema no kumva ko Imana yacu ivugwa neza. Mureke mbabwira ab'itorero impamvu Imana yemeye ko insengero zibaho. Salomo amaze kuzuza urusengero n'uwarusengeye asaba imigisha. Zari inyungu eshatu Imana yashakaga mu rusengero. Inyungu ya mbere nuko abantu bihana ibyaha. Inyungu ya kabiri nuko abantu bayikorera ari inyangamugayo. Inyungu ya gatatu nuko ijuru ryunguka abakizwa. Abanyumva kuri iki cyigisho kuri uyu murongo wa YouTube, mureke kubangamira inyungu z'Imana mu rusengero. Uwumva afite gahunda yo gukorera Imana, ngwino ube inyangamugayo. Uwumva ufite gahunda yo kubaha Imana, ngwino uvuga ubutumwa utabugoretse. Nicyo mbasaba abavandimwe, kundisha abantu itorero ry'Imana. Nicyo ribereyeho, nukugira ngo inyungu z'Imana zitabangamirwa. Ijuru rizajyamo abakijijwe neza. Haleluya! Ijuru rizajyamo abihannye neza. Nuwumva umuntu aguhagaze imbere ntagukundisha ijuru, nuwumva umuntu aguhagaze imbere ntagukundisha Imana, ukumva umuntu aguhagaze imbere ntagukundisha amasengesho, uwo nguwo ni umufana wa Satani. Wafana Satani ku mugaragaro. Uwo nguwo ntasobanutse. Umuntu ushobora gufata ibintu bizira akabyeza, akabihindura ibitazira, agafata ibyaziraga uwo nguwo ntasobanutse. Umuntu usobanutse imbere y'Imana aravuga ngo ihana ubusambanyi kuko ubwami bw'Imana buri hafi, ihana ubujura kuko Imana buri hafi. Nukuri muramenye nyungu z'Imana ntimuzibangamire. Ngewe nzityayeho, ngewe nzikomeyeho. Ndashaka ko abantu mwihana ibyaha kuri uyu murongo wa YouTube, mugaca bugufi Imana igasoza amasezerano yanyu. Hari uzi ko burya niyo ukora ibyaha amasezerano yawe ashobora guhomba? Kugira ngo surusha Adamu na Eva amasezerano meza, ariko muri Edeni baracumuye. Bamaze gucumura amasezerano yabo barahomba. Imana yabasohoyemo n'umuvumo. Nawe nukomeza gukora ibyaha uri mu murimo, izagusohoramo gusohora n'umuvumo, uzabihomberamo. Yewe none se kugira ngo twarushaga umuryango wa Eri amasezerano meza, bari bafite amasezerano y'uko ngo mu muryango wa Eri hatazigera habura umutambyi wo gukorera Imana. Ariko munsi umwe abahungu be bararindagira baba ibigoryi, ndetse Eri nawe ntiyamenye imbaraga zo gucyaha. Abayobozi mucyahe, abanyamasengesho mucyahe, nimudacyaha. Samweli yaraje arahaguruka ajya mu muryango wa Eri Imana imutumyemo, arahabwira ati yewe Eri we umvira ijambo, unyubaha niwe nzubaha, ariko unsuzugura n'abazasuzugurwa. Kubera ibyaha abahungu bari gukora mu rusengero bagasambana, bose bazagwa ku rugamba. Yukora ibyaha amasezerano arahomba. Nukuri kandi nkubwiza ukuri, yusobanutse imbere y'Imana, intego no gukundisha abantu itorero. Njyewe nicyo kinjiza kuri uyu murongo wa YouTube, ni ukugukundisha itorero, nkagukundisha amasengesho, nkagukundisha amaraso ya Yesu. Kuko kubaka mu isi
ugasenya mu ijuru, ntabyo byatumarira abavandimwe. Na Nyamutunzi ga Bibiliya imuvugaho, yubatse mu isi arinezeza, ntiyigeze yita no ku bakene, ntiyigeze yita no ku badafite shinge na rugero, kandi ibyo Bibiliya bitwemera gufasha abakene tukamenya kubitaho. Ahubwo Nyamutunzi rwose yaramusuzuguraga akamukuba na zeru, ariko yubaka mu isi arakomeza, ariko mu ijuru yarahasenye apfuye. Aho yageze yinjiye mu mabaro. Lazaro wubatse mu isi, wubatse mu ijuru. Hari ijambo nkunda ngo umukene ugenda ari inyangamugayo ngaruta ikigenge naho cyaba igikire. Umukene ugenda ari inyangamugayo, bisubema aruta ikigenge naho cyaba ari igikire. Gukira ariko ugakora ibyaha, uwo mugisha utuma usenya mu ijuru, iherezo ryawe rizaba ribi muvandimwe. Kuri YouTube rero, kuri umurongo wa YouTube, gahunda ni ukubaka aho turi ariko no mu ijuru tutahasize. Ko nuko kuri. Ntabwo ugomba kubaka mu isi ngo usenye mu ijuru ngo uvuge ngo uzagira amahoro iteka ryose. Nta byiringiro bihari by'umuntu wubaka mu isi gusa agasenya mu ijuru. Ntabyo. Nta n'insinzi ihari. Kubera ko niyo Imana ikuretse ikakongerera minsi yo kurama, hari ijambo bikiwe rivuga ngo ibyo urabikora ukibwira ko mwanye nawe, ariko ngo umunsi umwe nzabishyira imbere y'amasoko y'ukurikirana byose. Wowe unyumva rero muvandimwe, iyo usobanutse imbere y'Imana, wirinda ibintu byabangamira abandi, wirinda ibintu byasenya umurimo w'Imana. Ndabasabye kugira ngo mukomeze musobanuke, nkuko twagiye tubona ingero zibitwereka abantu basobanutse nuko bubashye Imana uko yabuhabishije. Ngo rero reka dusenge Imana. Ndagushimiye Mwami Yesu, kuko ni wo mahoro yacu. Izina ryawe ryubahwe. Kuri uyu murongo wa YouTube uhazana abantu basobanutse, ndetse kandi bakabasha no gusobanura ibyawe. N'abazumva ibiri kuvuga kuri uyu murongo wa YouTube nabo bazasobanuke, biyongerera amahirwe yo gukundwa n'Imana ndetse no kubahwa n'abantu bose. Ndagushimiye ko uyu munsi Mwami Imana yacu ukomeje kudushyigikira, no mu bindi bihe uzakomeze kudushyigikira. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.